Perezida, ntabwo Sekatari. Nakubwiye ngo ndagutera biyari mu gahanga wawe kabi. Burya amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, kandi inkovu zayo zimenwa na nyirayo. Twarakundanye, ankunda ntacyo nzanye. Game imwe bitugura round. Nawe ugiye kuzamara nzoka, dore sinjira. Amafaranga, namenye ko sister afite amafaranga, mvana ubwiza imbere. Ugomba kumubwira ko. Itonde, itonde, mbanze nze mukorere ibishitani sha. Wow. What? Itonde. Baby, come on, kambanze nge. Crack it, baby, crack it. Ese baby, kuri guswata ntabwo wariye umunsi? Wowe nyine se uraza kumugura muri game baby? Ajya gito usoma, gira vuba vuba, kandi ukurikiza mana we. Ugiye kugukubita icy'umutwe nawe utabicaranye. Ngane buri umuhanga yikatire hano turebe. We nari mukumbi, wari umaze iminsi utanyitaba, umwari bwiza imbere. Wait, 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 wait. Danishe. Oh my God. Nakuze ukuntu we nari Aha hano ni mu buriri, aha ni mu buriri. Ariko baby, ni iki wifuza muri ubu buzima? Yifuza iki sabwo we gutuza ujugunya mpaga aha ngaha? We ziba wandaye, ndimo ndavugana n'umugabo wanjye, ntabwo ndi kuvugana nawe. Ngo? Wowe hano uri ni mu buriri. Oya, ngo iki? Si wowe ndi kubaza, umeze nk'ikigabo cyariye ibiryo by'umwana. Vuba, Hano ni mu kabi. buriri. Maze wanshinga. Uvanere mu kabari kandi. Subiza niba- Uba baby, wirukane izi mbwa ziva mu kabari. Kari njye babajije, niwe wabajije. Okay, nacecetse. Jya muri ibyo bibazo byawe niwo buneze. Hano uri ni mu buriri. Nyine itonde, nagusobanurira. Oya, ngaho uvuga. Ese kwa mama gafite telefone wari phone usanga asa Jessica wajya ugabanya umuntu. Vuga ibyo uvuga se, vuga. Njye kumuhamagara kuri telefone sibyo? Niwe yumvishe icyo mpora yumvise, mfata telefone yanjye nayo mfite Ntabwo ariwe twavuganye ukambwira ngo uraryamye, twari dufite gahunda yo gusohoka, ukambwira ngo urananiwe, ufite hangover. Nese Hano ni mu buriri. Nyine njye wamamagaye, ndavuga ngo ndaryamye ko nari nyiryamye. Ubu uraryamye. We James yahise ampamagara ngo nimuzane kubona ntacyo muteze mu Ibyo Ubabwire chéri, ntuneze ibibazo mu kabari kanjye. Va igihe nakwigishije gusasa ntufata. Njyewe mba nashyizemo neza, sinzi impamvu mujyamo akavamo. Si ubundi wagarukiye mu wa kangahe? Wagarukiye mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Primaire? Yewe, ni mu wa gatanu koko, bingana n'ibyo usasa. Imyaka nkwigishije, ntabwo uzi ukuntu basasa uburiri bw'umugore n'umugabo, ntabwo uzi icyo babanzaho kuri matera. Ntabwo nakweretse ikintu umuntu abanzaho mbere y'uko ashyiraho ishuka? Yashashe. Ya? Ishashe. Yitwa ishashe, yitwa ishashe. Nakubwira ngo ujye unshyiraho ishashe? Eh? Nibagiwe uko yitwa. Protège du matelas. Hmm? Sinakubwiye ko yitwa protège du matelas? None se ubu wayishyizeho cyangwa warambuyeho uko ushatse? Nari nayifuze. Wayifuza se si ukuyihanagura? Iriya ntiwayihanagura ukahita uyigarura? Nari nayitumbitse, ntabwo nabimenye ko nabonaga itoze. Uri umwasama, uri umwasama. Icyo umuntu nkubwiye cyose biba biva, biba biva, biba biva. Iki cyumba urukamambiri rwanjye rwagiyemo hari, ndebye nsanga munsi y'uburiri harimo ivumbi, harimo umurayi, haje umurayi. Ejo nzakora. Uzasohore matera yanjye, ukuremo isaso. Uri Urabyumva? Yego. Ibyo ndi kukubwira urabyumva? Yego. Usunike igitanda, ukoremo munsi, ubu wasanga harimo n'ibitagangurirwa. Yego. Hano ni iwanjye, nta Jessica, nyubaha nakubaha. This is my Ni njye ari kubaza na rero. Yes, tell me. Uri umuntu ubona wiki. Okay, this is my tea. Tell me. Kuba ari wowe ntabwo usoni kunsuzugura njye. Okay, ndakuvuga. Ubaye kumi. Baby. Bane. Baby. Kandi birakangu kandi uzatuma wowe muroga, wowe nzakwica. Suzira, ni wowe uzi aho baroga. Yesu we, so wigisha uri kubwira Ase uri kubwira banza ngukuremo iyo wigi Kuvugana Jessica, kuvugana nanjye. Banza ngukureho iyo wigi. Wasibye nkavugana n'umugabo wanjye ko ntari kuvugana nawe. Ase sinababwira umubaye iminota 2. Bayoboye mu kanwa ku buryo udashobora Shuwa, gutuza. njyewe ndi nyina ujomba mu Jessica, reka Baby, ndeka. Reka nkore nyine. Ntabwo Reka nongeye. reka. Ibashimu bita noneho ureba ibintu bitagukora. Ndagufungisha oramba. Nga basi tanga amahoro basi. Okay, nguhaye umunota umwe. Wa mbere urashize. Kuvugana nanjye ntabwo kuvugana na Jessica. Nyubaha nanjye vuba. Namenyera nanjye ndamuha. Njyewe wampamagaye mubwira ko ndi mu rugo, sibyo? Ibyabaye nabikubwiye. Ntabwo mu minota 15 nta n'iminota ndayiciye nyine bwo yigira ngaha nta n'icupa rya mbere. Hanyuma hano ni mu buriri, utambwiye ko wabyutse ngo dusohoke, ntabwo twagombaga gusohokana. Nyine umva impamvu nabikubwiye. Telefone sinzi umuntu waje arayitwara niba Ubundi barakuroze, baguhaye indaramabuno, mbimenye buri munsi mu ngutiya z'abagore batandukanye. Nta bwenge ugira wowe. Kagorama amatako nize ko atari riri Ijana gushyira. rirambaza. Nakubwiye ngo ndagutera biyari muganga wawe. Jessica. Kabiri. Jessica, Ntuza kuneka zino ndayi wanjye, baby. Ntukaza uneka zino ndayi. Okay, noneho njyewe ukeneye ko polisi cyangwa igafunga akabari kawe. Urabishaka? Vuga utankoraho, vuga utankoraho, kuko ndumva mu mutwe hashushe nakumena uwo mutwe. Ikigabo kitazi kwihagararaho, wazira barakiroze, aho ubonye ingutiya hose uburiyo. Nyine basi njye nemeye ikosa ko ni sheta y'umutwe twahanye, ariko twe gusohokera n'ubundi ni ahangaha. Usiko maze kubirambirwa. Nemeye ikosa buri munsi, nemeye ikosa mu bakozi, nemeye ikosa mu bakecuru, nemeye ikosa. Ipfuga kubitwe n'inkuba uri kwitanga umukecuru niko njye ntuzongeye kumenya ndakubaga ntabwo, baby. Itonde bwanyu bw'akazi yawe n'isangiye umukecuru. Yakubaha se kwihoreye Jessica? Ndagira ngo mubwire ko mwata kano kabari nakabari. Ntumenyere. Ndagupfura, uratangiye. Umva Jessica. Ntumenyere. Ngiye kugukubita nkwereka ko ndi umwana wo kwa muga mu wanjye gapfu. Mana nyagasani, sohoka, sohoka, sohoka! Niyo myaka iwanjye uri kunyumva neza? Uretse wowe ntuzagaruke mu kabari kanjye wambo izi ndari nzanira iwanjye. Umva mubwiye Jessica, uko waba uri indaya kose, byibuze rimwe mu buzima wakiyubaha. Hari undi ndaramaguru. Cyane cyane n'umuntu utazi. Ndakubaza, nta soni wowe ufite? Yesu mwana, ndakubwira ngo tumukana iyo mbwakazi, ntuzagarure iwanjye. Irumva wanjyayo ipfu, ndakuvumye wa kabiri. Mana nyagasi, uretse. Kandi sinkaryama amashukamo inshuro ebyiri. Yego. Wowe ngurira isabune? Oya. Ngo unyishyure amazi? Icyo ushinzwe ni ukunkorera icyo nkubwiye. Soni, njye nzajya nkomeza kuvugana nawe mu byo mpaze nabyo birimo. Kiriho couvre-lit. Ushyireho kandi ya yindi y'iroza ifite akabara gasa gutya. Njye niyo nkunda. Buriya nkunda amaroze kuva mu buto bwanjye, niyo mpamvu n'imyenda yanjye myinshi ntabwo umwenda wanjye ushobora kuburamo akaroze pe. Dore n'utuverine nisiga. Yego. Ujye umenya icyo nkunda. Reka njye nizane. N'iriya waterproof nayo natanze komande ngo bazankoreshereze. Sasira vuba se kuba wikurura. Ubundi waronse uvuka mama wawe yarakonkeje cyangwa? Mama yambwiye ko atigeze anyotsa. Ntabwo yakonkeje, ubwo yari afite ubwandu. Ni muzima. Ubuzima bwe ndabubona. Yaba muzima, wowe ntube muzima, umuntu utajya yumva ikintu na kimwe. Reka nzane couvre. Genda uyizane nyine, winjize niyo waterproof. Yihute, jya utera utange, ntuba wariye simaha. Ariko ndabikokomora bakababara ibyaha byo. Burya amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, kandi inkovu zayo zimenwa na nyirayo. Twarakundanye, ankunda ntacyo nzanye, bati ibintu ntibishakwa. Chou, nagezeyo rero, nagezeyo ariko arimo arantindira. Nasanze ataranoga, ntaritunganya. Sha, mbanje guca ahantu mbanza kwigurira kamwe, kuko ntabwo nabikomeza mutegereje ngo ajye kwitunganya nkomeza nicaye reka reka, mbanje guca ubu, mbanje kwinywera kamwe, ubu nicaye ndamutegereje, yagiye koga. Sawa, oya turaje we, turaje, ntugire ikibazo. Mwisakuza ariko mwisara mwebwe. Sawa, okay. Aha nguyu mabuja araje, turagiye. Sawa, okay. Yaje ngo yijabaguye. Mbega pressure! Siko nambaye vuba se, mbira n'ibyuzwe ngende nambaye myase cyangwa mpindure? Ko nawe gusa ibintu byo Kagakanzu kajya. Ibintu byo kwicecuza nawe. Attention, ngewe utangiye kumbwira ko ndi umukecuru, two byose twahita tubivamo. Shuwe gusa. Kandi ubwo wasanga tunangana. Ngewe nakubyara? Oya, reka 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 reka. Ntabwo nakubyara, nawe ureba. Oya, ntacyo nyine, ubwo uragenda uko nyine. None mbigenze gute? Ntacyo nabihindura. Nakwambara n'agakanzu. Oya, wibuke yuko watwemereye ko ari wowe ugomba kutugura. Dore ni njye bohereje kugira ngo twemere ko ugomba kuhaba. Nawe urakabyara, reka nisiga akantu basi, niba agakanzu ukanze cyangwa nkambare. Oya, yambariye gutya, nta kundi, ko sikumbona byakunaniye, komeje gusaza rwose, ah. Izanjye z'uno munsi nturi buzinywe. Reka nkubwire, ni ukuri ikintu kimwe nanga mu Urabona buzima. nabanje kugutwara ukambwira ngo ntabwo nzinywa. Ikintu Uretse kimwe nanga mu buzima ni ukunyita umukecuru. Umukecuru ndi nyina wa nyoko, ubu nakubyara? Sorry. Uretse mwebwe mwihinduza, ubu wasanga nawe. Sorry. Sorry, ntabwo nari nzi icyabiteye. Ego ha? He? Mu gitondo ukeneye kurya ibyanjye Gira vuba agenza tugenda ariko, gira vuba, gira vuba. Mekanisike ushaka kurya ibyanjye Gira agenza gake. Twatinze ariko mu by'ukuri, abandi bana reba igihe bamaze hariya bicaye bagutegereza, aho utaranoga, utaranitunganya, kandi uzi gahunda iriho. Ubwo wasanga nawe ikiyoni mwavukiye rimwe kitakigurukira Umva, gira kure vuba tugende. y'ibagira. Shira aka kabyeri se, ngo bimeze bite se? N'umusi ndanywa Hennessy, ndabatamo Hennessy. Oya se, natwe turi tayari ko icyaka twego ko mana twagituye. Mpindure uduherena. Ngirira vuba, chérie. Mpindure n'amaherena. Oya, ndabona uri kwinyozora ko se uri mu biki? Reka ariko ngende natwize. Murindire, ushaka kurya ibyanjye ararindira, ushaka kurya ibyanjye ararindira, akira mfungira. Ngirira vuba ariko, ariko rwose ndabona uri kuntinza. Ah, we mbabarira, ndagusabye si we. Yego baba, genda jore. Gutya gutya. Shyiramo n'uduherena. Uretse ariko mbanze gutunganya, ntabwo uzi aho tugiye. Gira. Uru rugo uzarugumamo kugeza ryari? Ndugumamo se narwiteza? Ukagire neza sha, agafungisho kako gapfa Uragenda ubusa. gake ariko nawe. Agafungisho kako gapfa ubusa. Uzi ukuntu yahafata. Gerageza, kuko ubwonko bwanjye ntabwo buri gukora neza, ubwonko bwanjye buri ku cyo kunywa. Wa mukobwa wanyu se bite? Hari n'igihe nibagirwa izina rye. Wese kandi muhamagare sha, tugire vuba tugende, ndabona twatinze. Nani mukawo va vara? Ese ubundi bigeje aya masaha wakoze ubu se? Wakorobye, wakorobye, wahanaguye? Ku bundi uyu wamukuye he? Sinzi umuntu nabwo yaramunshakira, ariko arandiranje. Umeze nk'aho wibagiye ibyakuzanye, madamu. Gira vuba, gira vuba, uzane usubiremo aha hantu. Simva aha ngaha ibi bizinga bikiri aha. Genda uzane itorosho, ushyiremo isabune ihagije. Ntawe uburana n'umuhamba, gira vuba. Usunike n'iyi meza, mwasiga ahantu hasa harya, uzana agatambaro uhanagure. Turi gukerererwa, nagire vuba. Zana amazi menshi kandi uyazane mu zijerekani, usuke hasi, nayasuke hasi, akorope na raclette. Ushake raclette. Natugirire. Nasubiremo pe. Si ubundi ibikozi nka biriya wabikuye he? Nk'uriya mukobwa wamukuye he? Ntabwo uzi kampani zitanga abakozi bazima? Kiriya ni igiki? Njyewe ndagenda nkabwira umuntu wo mu cyaro, nkabwira nti unshakire Sogoro Sudiyata, ku buryo atazampapura umugabo, ariko sha. Burya uzi ubwenge she. Fata hano. Nyine. Va tugire gutya. Basogoro bampa umukobwa aze ahita nkuza. Twagiye, gira vuba. Abyandurure, unyandururire amabiju asigaye. Ugire vuba. Burya amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, kandi inkovu zayo zimenwa na nyirayo. Twarakundanye, ankunda ntacyo nzanye, bati ibintu ntibishakwa, nuko twemeranya kuba sibyo akomeje Barakwida, ntabwo hasi bamuba hasi. Nahagiye barakwida, ibyo nagukorera urabizi. Mbwira, byagenze gute ku mugabo, ku buryo usanga ku mugabo wanjye Ijosi ntabwo nigeze mufata n'imbere y'Imana. Byagenze gute? Byagenze gute? Wankuruye, niwe wankuruye, ni ukuri kw'Imana. Wizamurira kamere. Hamagara manzi mubaze. Barati, wizamurira kamere. Ase bebe, wajya wumva ba. Shari, ndakura. Ako se ndikuzi uko njya. Hafi yaragucika nawe urambona, muhita mukomezanya mugende. We, mureka soke. Ndakura mufate. Mureka soke wa kintu. Ako se bebe, wajya banza kwanyuma. Ako sheri, ubundi wewe uyu mugabo w'ubundi we yanze umugabo ungana nawe, wari uri gukora iki n'umukozi? Wari uri gukora iki n'umukozi ra? Banza wikose mwakuranga nigashya mu kabo. Wari uri gukora iki n'umukozi? Usana undi hejuru. Hanyuma kurusha imbaraga. Ubu ngewe mfana ngimanga n'umuntu w'umukobwa, ngewe ngo ni imbaraga namuretse. Ku buryo umuntu w'umukobwa akurusha imbaraga akakuryama hejuru, ko bisa wakibona n'ubwanwa yagira ngo ni umugabo. Umva rero, twubaha. Mani, ubu mbabaje. Ububabaje gute kandi? Mu bakobwa bose bari muri iki gihugu wahisemo umukozi. Ako se bebe, ngewe kuki Akoreye ikigo cyo kujya ukuntu. Kuryamana n'umukozi koko wanje ukanyuma turi gupfa iki? Se guterura Ntabwo ari bikumara iki? ubyiboneye. Niba utabasha gushaka undi mukobwa mwiza, niba ngo uce inyuma ku mukobwa mwiza ndeba nkavuga ati trebye umukozi nyine. Ako se kuvuga ngo umukozi, bebe, uyisanzemo. Nuko utangiye kuvuga. Nisanze. Ntabwo musanze hejuru yawe. Nge n'undi munsi ntuzongere kuzana ibyo bintu byo Erega gukora. uri kunkanga, nta n'isoni, ngo usanze umukozi akuryamye hejuru none. Ako se N'undi munsi, nta n'isoni, ubu wakabaye uri kuvuga ngo n'undi munsi. Umva bebe. Bigenze bitera. Nta beba. Nawe ndakubona. Gapi, nawe nakubwiye ngo naramuka agucitse sinkubone hano. Ankubise inkuba arahita agenda. Ubu ntabwo nabera ikibundi washyaga warura ikibundi wowe. Ese bigenze bite? Njye mbonye agenda, numvise. Si ubundi wowe kunyitambika bite Komeza byawe? wari uje, Byose si komeza wari amakosa uje. yawe. Umva rero nkubwira, umva nkubwize. Umva, wintunga urutoki, nanjye ndarufite. Ndakubaha, mbabara twubahane. Unyubaha wowe? Ubu nsanze umukozi akuryamye hejuru kubera kunyubaha, nta n'isoni, urazana ibintu Ariko by'ibyubahiro ibaze nk'iyo hano. Ibaze nka nyugura musaje agasanga inamba iri hano. Witsakuriza, rekana n'itahi. Ibigabo bitazi kuyubaha, hari icyo ntaguhaye wowe? Ako se bebe, nshaka amahane cyangwa nshaka munani? Ntunsakurize, ntunsakurize, sigarana n'umukozi wawe, si wowe wahisemo. Ibigabo by'ibibwa gusa, wakubona ntiwibeshye ngo unampamagare ko kimeze uraya wambawe. Ubwo ndi imbwa nawe uri imbwakazi. Ajo imbwa yagaragaye hejuru y'umukozi. Kandi se ubu noneho bigenze bite? Gapi, ntusakurize. Valentine! Vala! Valentine! Muri inzu se habaye mwe. Gapira! Gatindi gapira! Telefone sirimo. Yes, mabuja. Ese mwagiye he? Ni iki cyabaye aha ngaha? Byagenze bite se kandi? Uriya ni umuteguro. Iriya ni ivaze. Ubwo yaba ari Valentine wabisizeho? Njye nari nicaye hariya hanze. Ancaho yirukanka ivumbi. None se n'umubazo tugiye yari yambaye ateze. Yari yambaye ijipo ndende. Ni bya bigutebye birebire n'ubundi. Ibyo ngibyo arabisangaho. Ku buryo n'iki cyaba cyamusharije ku buryo asiga atanuri imukoropesho ahantu bakoropera. Umuntu wabaza amakuru nzi neza ni Manzi cyangwa wa mushere ujya ukunda kuza hano. Ntabwo bakurusha amakuru urizamu. Nabonaga bashyamiranye. Barimo batongana ariko ibindi byabaye simbizi pe. Akazi kari mu marembera karabananiye. Kandi Vara njye nshaka kumwihanganira ariko nkumva biranze, ariko kuri iyi nshuro arambona Kigali jihangane nakandi ariko ubundi wakampaye. Akandi se akandi kura uragashoboye. Nkaguhase ngo umese, nkaguhase ngo woge, nkaguhase ngo ukuremo ingofero. Nshinguka imbere. Muri ibi bintu nibyo byaguteye umutima muwe. Si ubundi kutajya kuvuga nabi mabuja. Bakurakaje pe. Mbabarira sha noneho ibyo wigize harakinguye injira ha sha warigenje. Umva manze nkubwire gato ibyo mabuja n'ubundi ari mu nzu mwarakaranye yariya mavubi. Uyu munsi urataha minsi y'igisambo ni 40. Uyu munsi ni wa 41. Asire ibi bintu wasize mu ntuza mu meza mu ntebe hariya udakoropye. Reba bantu mwarwaye Manzi we yakure ibyawe wagabanyije amagambo. Mabushaje ryari amaze nk'ikinyejana ageze hano. Wa mukobwa yagiye ibyo wamukoreye se ntubizi yagiye anababaye. Ibyo mabuje ni nabyo byamubabaje kurenza n'ibindi byose. Uyu munsi barakwica. Nkubwira n'ukuntu wabonyereje. Wakose waritse ibintu by'amagambo menshi. Mabuje ari muri salo. Ntabwo ari mu cyumba. Ari muri salo. Niwe bategereje. Wamubwiye ko nagiye. Aho wagiye naho uzi. Uko wanciye usubiza. Nyine yakubajije umubwira ko nagiye. Abundi katuganira. Ese gapi waritse ibintu by'amagambo menshi mbwira nyine menye ukuntu nza kwisobanura. Namubwiye ko wasohotse igipangu mputaza wigize umusazi umaze gushwana na wa mukobwa. Gapi wagere ku mutima mubi kuko ntabwo wabonaga ibintu biri kumbaho. Ibyo unkorera aho ntabyo uzi se. Yaba ari Manzi uri kubimbwira ntari kubyumva. Utashye iwanyu aya masaha wahagera? Ugiye iwanyu aya masaha wagerayo? Igice cyawe cy'ukwezi cyari cyuzuye? Harya mperuka kuguhemba ryari? Ubwo ufitemo iminsi ingahe? Hari n'icumi irimo? Akwirukana. Reka nyakubarire. Reka nkubwire ibyambaye. Reka nyakubarire yewe. Mabuja reka nkubwire ibyambaye. Byakubayeho ndabizi, byakubayeho ni uko utankorera akazi, ibyakubayeho ni uko udateka, ibyakubayeho ni uko utamenya inshingano zawe. Muba muhaza abakozi, muhaga vuba cyane kandi. Mabuja, ni Manzi wabiteye. Manzi yabitaye ate se? Yagufashe amaboko, yagutekesheje pizza se ko arizo akunda? Ngo Manzi yabiteye, yabiteye se ate? Vayo vuba, vayo, ujya kumbwira ibi. Vayo, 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 vayo! Nkeneye ko nsobanura. Niko mukobwa, icazwa hasi, uricara mu ntebe zanjye. Iyo usohotse ahangaha utangira kuzicaramo, ukazicazamo ibyo bigutiye. Gasopo we, mfashe izi nkweto. Wowe uri igiki hano gituma nzangasanga nkasanga indobo yo gukoroperamo iri mu ntebe zanjye? Mabuja, ariko ntabwo ari njye wabiteye. Agaciro k'izi ntebe urakazi? Unyubahira inzu? Ndayubaha. Unyubahira akazi? Ndakubaha. Ntakubaha, nta soni, dore uko gasa. Mabuja, ariko wabanza ukanya. Ntabwo, simbikeneye kuri iyi nshuro, simbikeneye. Wari watumukiye he? Igihe urabizi neza yuko wasize mu gitondo umbwiye ngo inzu nayipfubije, ngo nongere ngo nyisubiremo. Urangije urambwira ngo nongere nyisubiremo ugiye kujyana na wa mushuti wawe. Nafashe nyine itorosho nk'ibisanzwe, ntangiye gukoropa. Icyo ushoboye ni amagambo. Urangije unshyirira amavaze mu ntebe, urasebye. Ubu si iyo ninjirana n'abantu. Nyine nari ntangiye gukoropa, nuko Manzi araza. Ingoma yawe niyogere niyabana b'abantu, ingoma yawe niyogere niya ci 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 iy'abantu b'abantu yaroge, ingoma yawe niyogere niy'abantu b'abantu yaroge. Kose abantu bazima barifata bakanduza inzu, twajya babona ingurube zahabyinnye. Ko bavuga ese nakoropa ngabibone haragaya gukorera ndashima. Yesu we, Yesu we, urakomeye, urakomeye. Yesu we, urakomeye. Sorry, ndagukanze. Wanabikoze nta kibazo. Bitewe n'uko uzi kubyina. None gukora akazi kawe no kubyina yewe wanabikoze. Ako ni kugitangira. Ntabwo ndasoza. Oh. Komeza uzi gukora inanga hose ubavire rimwe. Sorry. Reka ndabyikoze. Zamura. Zamura amaguru. Zamura amaguru. Witonze mwereke. Fata iyo torosho uko warifashe. Eh? Fata iyo torosho uko warifashe. Ako ngo nzamure amaguru kandi nicaye nawe bikuva nanjye bimvune njye unebe nkwereke. Come on. Okay. Sorry, stop, stop, stop. Noneho ngaho kazi turashobora guhindukiye gutya. Ubwo se Manzi wakuye amaguru mu ikote? Witoze. Sema ase Manzi uracaka iki? Manzi uracaka iki ubundi watewe n'abayobozi? Ubona ko umutakiri. Uzi ko urwo rumfashe ku ngufu. Njyewe. Njyewe. Baranzi, Baranzi ngwino hano, Baranzi ngwino hano. Baranzi ntutume nko gusanga. Atarambeshye, atari kubeshya. Nabiza bitosho byawe. Maze nawe mvira mu nzira. Mvira mu nzira, mvira mu nzira nawe. Atari kubeshya, ndetse wandeka ko we turi buvugane. Shira mbaga yamubwiye ikintu kimwe. Umva Cyakoze abantu ntabwo nzi kurikira icyo kizanga. Wandakwiye nkakubaha. Nyine si guta icyo umukozi. Wandakwiye nkakubaha. Oya ko nawe kwa makosa. Wandakwiye nyuma yo gusanga akuryamye hejuru Akufisha nk'ubu. Bira mu nzira mbanza. Ntabwo ndabona. Ni ukuri kw'Imana cika. Bira mu nzira mbanza kubera Baranzi. Ako Teta, cika ijosi. Wakora ibintu ukoze. Ngwino hano ukuri. Ngwino hano ubimbwira tureba. Yesu we, Yesu we, ndapfuye. Teta, teta. Ako wandikisha. Bakubitane, bakubitane. Basi bikoreye njyewe. Reka Basi bikoreye. Reka nakubahuka turavugana nyuma wowe. Ako tuvugana wica umukozi njye bako. Unsa akosa wagira ugabanya imana. Ase turi wacu undi ukikuma cyangwa. Reka nyine nako. Atwika ndakwika. Kandi Valentine akose mwana. Valentine ibintu ukoza gukora icyo. Ntabwo se wowe wayo uri ndi kwikora. Atuka nkubaza iki? Valentine wagiye ubu. Sheri. Ntutume nkumenyera. Ntutume nkumenyera. Basi bikore njyewe. Valentine, ni njye nawe ntabwo birangiriye hano. Valentine, iyi ni inshwakaruzi Ako se urambaza iki Manzi ntabwo ari Ejo wansanze mu cyumba. Ugenda mu bigutiya gusa Ubundi ngenda nifunguza. Reka nyereka ngusobanure ukuntu bigenze Manzi ceceka tubanze. Hanyuma uyu mukanda ni ndufunguye. Njyewe. Ese waretse nkagusobanurira. Wandekuye. Valentine, toka jya mu gikoni. Wandekuye ntusobanurire. Jya mu gikoni. Valentine ubundi urambaza iki? Valentine. Ntabwo nshaka intambara. Jya mu gikoni. Asishe wajye wumva. Shari ndakura kandi ndakura Shari kandi uranzi ndakura. Valentine ibi byose ni wowe. Ndacyakeneye kubaho. Manzi wamunsaba imbabazi. Manzi wansaba imbabazi. Manzi utamvunye, ngwino utamvunye. Nuko byagenze. Burya amarira y'umugabo atemba ajya mu nda kandi inkovu zayo zimenwa na nyirayo. Twarakundanye ankunda ntacyo nzanye, bati ibintu ntibishakwa nuko twemeranya kuba. Sibyo akomeje kuko iminsi ihita nawe nabonaga ahinduka, sinkimenye uwo kwizera. Imvugo ze nuko amfata mu bashuti be nuko anyubaha, mbona bitandukanye n'uwo nari nzi imbere. Sinyifite umwanya wo kukwitaho, hari ababihemberwa kukwitaho. Icyo uzakenera uzacyakumuboyi, nuko yahoraga ambwira. Yambereye icyanzu, Wambereye icyanzu uwo yita umuboyi, niwe wambereye icyanzu, yambereye icyanzu, yambereye icyanzu uwo yita umuboyi, niwe wanyumvaga. Sinzi niba ibi ari amahano, gusa uwo yita.